TV. Yes, nongeye kubasuhuza abakunzi ba Mimi Nyawe TV, Mimi OG, Mimi ku mubumbe. Ngushimira wowe wakoze subscribe, like, views na share, inkunga ikomeye. Wowe utarayikora nkusaba kwigaya. Kwigaya. Hano imbere ya kamera ndi kumwe n'umusaza bitanga Lambert, kamusuhuza amuhereza umwanya yibwira abakunzi ba Mimi OG. Oh, mukomere cyane, mukomere cyane, turabakunda cyane. Twaje ngo tubahe ibikorwa bizima. Ngarambe, abakunzi banjye baragukunze, bansaba ko nakongera kukugarura kuri Mimi Nyawe TV. Kuri Mimi Nyawe Mimi TV. OG, Yego. umukobwa wisobanukiwe. Yego. Ngara, hari ikibazo numvise ufite ku bintu bijyanye n'amamodoka. Ikibazo rero njyewe mfite, dore aya mabisi abantu ubona bagenda bahagaze ga. Abantu bagenda bahagaze mwa bya Ntangiye bimodoka. kubimenyaga. Noneho biriya bimodoka, ikibazo cyabyo ukijamo ukicarana n'umukobwa kwa kundi gikata. Oya, uba uhagaze gutya pa gutya nyine. Noneho kwa kundi- Imodoka kwa kundi uba ufashe ngo isubire inyuma, wongera Uko ariko umuriro gwari gwatse. Ubwo noneho kwa kundi ikata guca ikabigezeyo, nawe ugira utya. Nawe ugira uca ikaba yamunywesha. So icyo nashaka rero kubabwira nyirizina ni izi modoka za bisi, izi ngizi za 300. KBS. Ziriya bakozaho ngo ni amakarita, wicarana n'umukobwa. Muba muhagaze, ntabwo muba mwicaye. Oya, hari n'igihe mama mwicaye. Mushukwe.com, muba muhagaze, ntabwo muba mwicaye. Mushukwe. Reka mbabwire rata, icyo nsaba leta y'u Rwanda ni Eh. kugabanya umubare w'abantu bajya muri iriya modoka bitewe n'ubushuke. Oh, ni ubushyukwe, ni ubushyuhe. Ni ubushyukwe. Aha bukabije bw'abagabo. Umugabo umugenda imbere gutya nk'uko undi imbere ya Ngarambe, uzi ko ari ibintu bisanzwe. Uko ikata Ihi niwe agukatamo. Nayo igukatamo. Ihi, ukumva ari kuyigushingashinga Ikabira gake munweza. gake, ukajya ni cya cyuma nyine kiba gihagazemo, kumbe ni boro ya danger. Ahubwo ziriya modoka hari n'igihe bazaza batwarinda kubera ziriya modoka. Ariko tinya. Ngara. Tinya ziriya modoka. Uzi hari umusore njewe wambwiye. Ngara mbajya mu Oya, mihango. oya, hari umusore wambwiye ngo ziriya modoka impamvu azikundaga cyane ni uko haba harimo abakobwa, Oya. kuko iyo yegeranye nawe akamunyinyira munyinyira kwa kundi kata akaba Basi aramufashe. 4 minutes, basi 4 minutes. Ukumva noneho aramujwinze. Amunyinyira 4 minutes nyine, iyo niyo nari ndi kuvuga nuko narebye ku ruhande. Ariko ndibutse, ndibutse nanje nari ndi kumwe n'agakobwa, urumva, nari ndi kumwe n'agakobwa bakasi ikorosi guca. Ngara utura indaya. Oya, kukubwira ibyo ariko nanjye Ngara, ndashukwa. noneho hari ikintu numvise kiranungura, ngo papa wa Ngarambe ngo yaramubwiye ngo ntazigere ngo yiyambura Abonye. imyenda. Eh. Ngara, kutiyambura imyenda usambana gute kandi uba wambaye imyenda? Njyewe ubundi nkanje Njyewe. Munshake sha. Ngo nyewe sinshobora ngo gusambana ngo kubera Eh. ngo imyenda ngo mpora nambaye, ngo papa ngo yambujije ngo kuyambara. Yambujije. Ngo gute ngo nasambana ngo kandi ncyambaye imyenda navukanye? Imyenda nyivanyemo Bivuze ngo uri murumuna wa Yesu, uvanyemo imyenda wapfa. Aha. Bakunzi ba Mimi Nyawe TV rero, mu cyiciro cya kabiri gitanze abazana Ngarambe ababwira buryo ki atajya akuramo imyenda ayogana, Yego, akayisigana, akayikarabana. Ubundi Twagiye. umwanya ni muto, Gira umwanya ni ijambo uhereza muto. abakunzi ba Mimi Nyawe TV, duhita So, tunasezera. ijambo nabahereza ni uko mbakunda cyane mwese, mukore subscribe, Like, mukoreshe views na ariko share. kandi tuzagaruka dufite Kuri umwanya Mimi Nyawe muremure, TV, Mimi noneho OG, Mimi tubatemo ku mubumbe, gahunda. Umukobwa mwiza ku isi. Murakoze, murakoze. Bakunda by'indani. Bye bye. Yo, nasohoye n'umuzigo, nzabatamo ingoma. Ciao ciao. Yo, yo. Yo yo yo.